Yewe ubundi mu busanzwe ndi umunyarwanda. Yego. Ndi umunyarwanda ariko Uganda nagiye mfite imyaka 18. Yego. Y'amavuko. Ubu ngubu ufite ingahe? Ubu ngubu mfite 25. Yego. Muri kamera kugira ngo abakunzi b'imisozi igihumbi babashe kumenya. Nta kibazo. Ndabica ariko. Ngewe naricaye mu rugo ibisanzwe, ngiye kubona mbona mushiki wanjye kuri televiziyo. Yego. Ndavuga ati se why not kuki mushiki wanjye atagaragara mu bintu bizima? Nkamubona kuri televiziyo mu busanzwe yarasanzwe iki bintu by'amafilime. Akina ibintu akina ibintu bya entertainment ariko namubonye kuri screen ndavuga ati uyu ni sister. Nongeye kubasuhuza mbahane ikaze bakunzi ba ubw'imisozi igihumbi mukomeze muri kumwe na Shoboy Delegate cyangwa se Elvis Delegate nko bizi musanzu maze tubazanira ibiganiro bita entertainment vibe, tubazanira abatumirwa bagiye batandukanye kandi tubazanira ibiganiro bifite message nziza kandi zibubaka nkuko muzi murabizi yuko ntajya mbatenguha. Wowe kora subscribe gusa utarayikoze nawe reka tukunenge kugira ngo uyikore hama ujye ugera range gatanu ku kandi. Channel ya yindi ni ubw'imisozi igihumbi, nje nanjye ni Elvis cyangwa se M Delegate. Ni kwa kundi nyene ni hahandi nyene ni bya bindi nyene tuguma twatwitse kugira ngo ibintu bigende neza. Kuri screen zacu dufite umuhungu hano, ni umuhungu ubona ko ari karume cyane ameze neza ariko afitemo akantu ko guhekenya iryinyo ariko nyene ni gake gake turagenda tuganira nawe agenda twumvisha ibintu byinshi bigiye bitandukanye ibyo akora ahaba ahaturuka byinshi aragenda tuganiriza tugoha ikaze kuri kubw'imisozi igihumbi. Murakoze nubwo nje ibintu atari amahoro. Ubushatse kuvuga gute atari amahoro? Ibintu ntabwo ari amahoro kuko ibyo njemo urabizi nawe uri umunyamakuru. Yego. Hari ibyo uherutse gucishaho. Inkuru yawe uri gutrendinga nawe urayizi. Inkuru yawe rwose iryoshye nawe urayizi uri gucishaho muri ino minsi. Oya ntabwo ari inkuru iryoshye ni inkuru ibabaje. Uriya mukobwa nizere ko umuzi ariko. Nirirwa mvuga izina? Ari muri kamera. Uriya mukobwa ndabizi yuko ntago ari inkuru ibabaje nuko wabivuze ngo ni inkuru ngo nziza ngo itwikane, ni inkuru ibabaje kubera ko ibirimo biramubaho ni ibintu bibi cyane, ntago ari ibintu byiza byo kwishima cyangwa ngo twumve twabisereburira. Ariyo mpamvu ndakeka yakuzanye hano kuko uherutse kumpamagara umbwira ngo ndashaka ko tuganira umbwire impamvu mushiki wanjye ari ku mateleviziyo umbwira yuko uvuye Uganda aribyo byakuvanye Uganda bikuzanye no ubonye mushiki wawe ku mateleviziyo arimo aravuga ko bamuteye inda kandi wayimuteye ariko arayihakana, aribyo byatumye umpamagara ngo uze tuganire. Nkuko nabikubwiye kuri phone. Yego. Ngewe ubundi mu busanzwe ndi umunyarwanda. Yego. Ndi umunyarwanda ariko Uganda nagiye mfite imyaka 18. Yego. Y'amavuko. Ubu ngubu ufite ingahe? Ubu ngubu mfite 25. Yego. Muri kamera kugira ngo abakunzi b'imisozi igihumbi babashe kumenya. Nta kibazo. Ndabica ariko. Ngewe naricaye mu rugo ibisanzwe, ngiye kubona mbona mushiki wanjye kuri televiziyo. Yego. Ndavuga ati se why not kuki mushiki wanjye atagaragara mu bintu bizima? Nkamubona kuri televiziyo mu busanzwe yarasanzwe iki bintu by'amafilime. Akina ibintu akina ibintu bya entertainment ariko namubonye kuri screen ndavuga ati uyu ni sister. So rero business nabanyisizemo umuvandimwe ndavuga ati reka mbaye niruka mu kibazo cya sister kuko turi basaza be. Hari undi mugara frere mukuru ariko nawe akorera za Kenya. Yego. We nawe rero ntaguciriyemo mushiki wawe yarampamagaye mbere na mbere tumenyana arambwira ati ndashaka umpuze n'umuntu bitwa Valence ni ikibazo cyanjye bwite yanteye inda ariko ndanamuhamagaye ndamuhamagara akanga kumfata namuvugisha akankupa yahise anamboroka ntabwo tukivugana. Uretse gato hari ibintu uvuze ngo wowe ngo mubwire ubwo Valence muraziranye. Valence ngira nisanzwe muzi. Wari usanzwe muzi? Ubwo se akundana na mushiki wanjye so wari ubizi? Uhagibye nabyo narinzi yamutenda badakundana se. Uwe Valence nyine twahuraga mbere kera ntabwo twahirukana kera ahubwo ngo nawe urimo. Aho yagiye se ko ndi umunyamakuru mba ngomba kumenya ibintu bibera hanze n'ahandi kuko mushiki wawe yaranyitabaje nk'umunyamakuru ndamubwira ati rero reka ngende gufashemo Valence ndamuzana muganza abati Valence imeze gute ni sawa umukobwa uyu n'uyu wigeze mutinda urayihakana ko bakuze ko usanzwe utera amadanga abagore ngo babarenga 40 ngo uyu wewe ko wewe yaje avuga ati ngiye nimba yarayinteye agomba kuyemera. Mimi mushiki wawe nuko kutamuzana, ndavuga ati reka namuzane kugira ngo ataba ari kubeshera abakobwa benshi basigaye babeshera abagabo. Nanone Mimi araza aravuga, aranarira kuri screen, aravuga ati njyewe umugabo niwe yanteye inda, nabyemere. Umugabo ava harirukanka, aravuga ati si njyewe. Uze kimbabaje se muri ibyo? Ikigoryi ngo ni mushiki wanjye, habe no kumbwira ikibazo yahuye nacyo. Biba bigoye, ariko ukuvuga ngo njyewe iyo nabona hari amakuru ntabwo nari kumenya ikibazo mushiki wanjye afite. Yego. Nyine ari kwa kundi nyine tukavugana kuri phone akavuga ati byemeze neza nta kibazo. Kumbe ari kuri kunyana y'imbwa nk'iyo ngiyo ishaka kumukoza isoni muri rubanda. Urabizi ko kuva kera umukobwa yaratinyaga kuvuga yuko bamuteye inda iwabo, nawe ibyo urabizi. Sasa reka mubwire mushiki wanjye ngewe arabizi, ndakara aho biri ngombwa. Mushiki wanjye ni umuntu twisanzura nawe, icyo ni ikibazo yakomeje kumbwira. Rero urumva nari mfite na gahunda yo kugira ngo nze kuza kumuguza nawe, kuko ndumva ufite uburakari ntabwo byakunda kubera ko itware neza. Valence ari kumuza nawe? Ntabwo uzaguhuze nawe. Nta kibazo uzaduhuze. Kandi ariko ninjye nawe ntaco wambaye. Oya, ubwo buriya ntabwo naba nkiri kubera ko ubwo inda itabariye. Urumva? Yego. Uriya mwana yakavutse abona papa we. Ubwo ni Valence. Ubwo naneze kwandika ari Valence. Naho ndi papa uriya mwana ni Valence. Uri na bwiza nje Valence. Oya wibikonfirma kubera ko Valence nawe ari kubyihakana, afite impamvu ari kubyihakana. Arabyihakana nanjye nkabyemeza. Ubwo turareba umugabo hagati imbaraga mfite niza afite. Ubwo turareba. Mushiki waramwegere muraganira basi. Twanama na njyewe naje mu Rwanda mutanguhamagara. Muranabonana. Ntabwo turabonana. Ariko nawe arambona. Gutagira ikibazo ntambwire. Anjye musaza we bakoze ndi yatinye garafere. Yego. Garafere kuko we ameze nka data na mama. Umva ababyeyi baba baraducitse kera. So urumva rero yakagumye kubwira ngewe twisanzuranaho nkamenya ikibazo nanjye nkamenya ko ntwara garafere. Kuko garafere akora hara Kenya ntabwo akunda kuba turi kumwe hara Uganda. Nawe azaje kora business nafite aka business gatoya. Ariko rero ikimbabaje uwo sister nawe niduhura niba ngombwa namucishamo n'urushyi. Oya ntabwo ari ngombwa kumucishamo urushyi kuri kamera zacu, tuba twagize ngo tubahuze kugira ngo muganire mutuje mwumve ikibazo aho kiri tubashe no kugikemura, kubera ko twebwe umusozi igihumbi twiyemeje yuko tugomba gukemura ibibazo by'abantu bagiye batandukanye kugira ngo bijye mu buryo bigire n'inzira bigenderamo. Rero nagira ngo wenda nze no kuguhamagara mushiki wawe wenda nawe aze kuza ngaha kugira ngo muhite mubona, kuko ushobora kuba wenda aho yaratuye mbere ataragituye, kugira ngo muze no kuvana ngaha mutana mu rugo. Ikigoryi cy'umukobwa mani pole nyine mumukigiraga inama se nyine pole mani birashika mani, ni ibintu bishika kubera ko nawe byakubaho, nubwo byakubaho gatenda undi mukobwa nko nawe ngo ni Valence we mubonye uburamushinga icyamuzitsa. Oya mani nyine ntabwo ari ngombwa ngo uhite ufate ngo wowe nzamuguhuza nawe muganire ubashe kumwumvisha ati niba watinda mushiki wanjye yengana nawe gutyo se hazabivuga muri judo gatapura. Ntazabyemerera. Oya reka sha ndumva ari gukina comedy ntabwo n'urwenya se. Gusa nyine nje ndi seriye. Nje mba nagutumye kugira ngo uze hano tuganire nkuko bampamagaye ati nshaka kunyemurira ibibazo ibi nibi umpuze na mushiki wanjye duherukana kera niwo Valence mbashe kumubaza neza impamvu yatenda mushiki wanjye. Ntabwo ari ngombwa ngo mugwane, mwakumvikana mu mahoro masa ugasura Uganda mu mahoro masa ubona ibintu biri mu buryo. Ubundi uwo Valence afite umugore ni umusore waho ngaho. Yavuze ngo ko afite umugore n'abana. Afite umugore n'abana. Andi makuru ndamenya ndi kumwe na mushiki wanjye. Yavuze ko afite umugore n'abana ngo narabahuje mbona nyene nubwo yahise ducika arirukanga yirukanse twase dushaka gukonfirma yuko yenda ashaka arayimute kubera ko umuntu yirukanka gute abayikeka icyaha. Aha yego, ni ukuvuga ngo wowe polisi ukiruka uba wikeka iki icyaha. Bityo rero niho mpamvu nanjye rero mise mbikonfirma inda niye gute mujye kubaza ibibazo kujya mu bucoce akiruka. Nyine ni ikibazo gikomeye cyane, niyo mpamvu nashaka kuzamuzana hano muganire neza hama ubashe gukemura ikibazo nka musaza w'umukobwa, nawe ubashe kugira icyo uvuga ati umukobwa mushiki wacu wamuteye inda mushake cyangwa se umufashe mu bindi bishoboka, kubera ko mushiki wawe murava ko indi irimo irakura kandi nta muntu afite umufasha. Reka nkubwire ngiye gufasha mushiki wanjye amafaranga ndayafite sibyo? Mushiki wanjye namufasha ariko iyo mbwa nayo yatajya hari urusororo. Oya reka hey ko imeze hare ngiye mu Masaka hare Uganda. Uburozi tubucuruza he ku mifuka babudanditse. Yego ngewe nta mbaraga nubwo atagira imbaraga nubwo yankubita sibyo? Ibyo nabwo nukuri nge nubwo yankubita sibyo? Ntagenda nkipfucisha nkivuza sava ariko ntange hari mfite abaganga gakondo abaganga gakondo umuntu mutabishyira mu mahoro masa. Sasa biraterwa na nuko tuganira. Nyine niyo mpamvu nashaka ko muganira mutuje mworoheje, nta bintu byo kurogana, urumva ntabwo ari ibintu bisa neza. Ngewe icyo mubwira, anazi ubwenge, yambeshye nkasubirayo ari amahoro. Gusa mvuye aha ngaha hagize ikibazo kimvukaho cyangwa se mushiki wanjye kimugiraho ingaruka. Abana hara rwose mfite abantu banjye. Jaguar nta mafaranga angahe? Makeya cyane. Kuzana abantu banjye bakakikora nubwo twajyana Uganda tukagiza amagendo. Bakunze bw'imisozi igihumbi, uyu muhungu nawe aratoroshye, zimwe mu tuzabaza gukomezanya kabisa ngo dukemure ibi bibazo. Warapimwe bingahe? Harapimwe no mugabo nyine. Urumva ko atari n'ikibazo kibaye, urumva ko ngo hari n'abandi yitakanye kandi ngafite umugore n'abana. Ubwo yashatse umugore bameze kimwe. Sinzi ngo nawe wanasabe wasanga ari kugenda yihimura ku bandi bantu. Ariko yaribeshye gukora kuri mushiki wanjye. None ndashaka na mushiki wanjye rero sasa. Ni ibintu nyine, ni ibintu bya danger, ariko nyine twabyoroshye kugira ngo mushiki wabona amahoro, nawe ubona amahoro, usubire Uganda na Valence abona amahoro kugira ngo babane neza mu mahoro. Ibyo rero biraturuka kuri ndo kuri Valence. Nkubu Valence wenda akantu k'amatsiko gato avuze ati ngere kinenda niyemere ntitubane, wabifata gute wowe? Icyo kibazo byaterwa na mushiki wanjye. Icyo ashaka mushiki wanjye ubundi icyo ashaka icyo musaba cyose agomba kugikora. Nubwo yamusaba etaje amagorofa 8 agomba kuyitanga. Agomba kuyitanga. Atayifite se ugatabigena atayifite. Atayifite. Ubu utusaba mushiki wawe ati tumukorere iki? Ndatinya Imana mushiki wanjye mbwa ngo tumukorere iki, nakuzuyaza. Watugikora. Kuko ngiye sindusha mushiki wanjye kumukunda, agiye kumutera inda bakundana. Rero urwo yamucira rwose ntarumuha. Tugana ku musozo, ni iki wabwira abakunzi b'umusozi igihumbi kugira ngo wenda ubabwira ati njyewe namwe murabona gutera inda umuntu kamwihakana ntago ari sawa, wagira icyo babwira kugira ngo babashe kumva ko wenda. Okay, ndabwira abasore bameze nka Valence. Man, abakobwa hari abakobwa bafite basaza babo man. Babasirikare ba man, ndetse n'abandi bafite basaza b'ibirara. Sibyo? Acyumva ngo hari agahungu kateye mushiki w'inda akayihakana. Yaga ari umurara cyangwa se umusirikare akumva ngo hari umuhungu ateye inda mushiki wanjye akayemera. Uwo muhungu aba ari classic. Sibyo? Umusirikare abyumva cyangwa icyo kintu kikavuga ati okay, kuva yemera barakoresha ubukwe babana. Ariko yumvishe ngo wayitakanye. Shumi. Haraguhiga muri urwo rwego uri gutera ubwoba abapapa bo cyangwa se abahungu bose. Ni si ubwoba ahubwo ibyo bintu bibaho. Oya, gusa naguciriyemo umuhungu uzi gutera inda umukobwa ukayihakana, urimbwa umukobwa amutera ubugomba kumufasha sasa mu buryo bwose bushoboka. Hari ukuntu umuhungu yanga gusambana n'umukobwa bakundana akavuga ati okay, none ngewe baby wanjye reka mushyire hariya aba ari vierge. None cya kindi ajye gushaka cya gikobwa kibi, aba ari cyo ajya cyo mu cyaro, aba ari cyo ajya gusambana nacyo. Reka wenda tugane ku musozo, ndagerageza uburyo bwose nza guhamagara mushiki wawe nimba nyitaba kubera ko nawe yatasharakaye, ndagerageza numuhamagare numve nimba bishoboka naza. Ubu ntabwo abizi ko ndi mu Rwanda. Atakwitabye njye aranyitaba. Okay, ndaza ndagerageza uburyo bwose nshoboye, mwe mukomeze mukore subscribe ku bw'imisozi igihumbi, mwari muri kumwe na Elvis Delege cyangwa se M Delege. Ciao ciao, no gutaha tuzongera tugaruke nakagaruka.